yes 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 nizera ko bumeze fresh ibintu ari amahoro cyane ibintu ari uburyohe cyane ibintu ari fontelema ari amahoro amahoro yemwe bagabo namwe bagore bana ndetse n'amwe rubyiruko dufatanyije kubaka u rwanda twifuza ko wameze neza cyane uno munsi nta n'ibibazo nazanye uno munsi ya jide n'ibisubizo gusa ya jide igisubizo ngiye kukubwira ni kimwe kitagira ikibazo kitagira ikibazo ubwo ni sacises ugiye kumva nuko urubyiruko urumva rwashatse igihugu gitera imbere ntabwo igisubizo ni igisubizo ni igitekerezo kirimo n'igisubizo urubyiruko rwashatse ku igisubizo ku igihugu gitera imbere sha c impamo imana byashoboka urubyiruko rero rwanashatse ku igihugu gitera inyuma kidindira mu iterambere naho ruba rurimo uti bimeze biterere urubyiruko rwinshi ruragenda rukajya kwiga amasiyanse ibiki n'ibiki rukaza abenshi bakajya mu buganga bakajya urabona abonye ejobundi w'ikirehe ukora amatara ubona ko ari ukwiteza imbere urubyiruko rundi narwo rero rukajya mu biyoga rugasinda rukanyaramo imbari ariko urwo rubyiruko rwiganje ni kigarahu ariko ikizi no mu kinyaruhu reta igahita ivuga iti noneho ni icyiza gihari nimba kuzikuraho bibananiye turabakiriho isa sasaba buri wese aba ari mu rugo buri wese mujye mubanza mugere mu itekerezo kariya ka saa saba ngendanakemera inzoga ahubwo uwazihanika kuko n'ubundi umuntu avuga ngo ni saa saba akagenda saa tanu agafi ningiza saa saba noneza kugenda nizabaribugere saa kumi n'ebyiri yazi agwirirana ariko mu diyasporo uri na nyarugenge bari kumufungiraho saa saba kavuga ati nka tiriniki baba bamenyereye iwabo ko bakesha aha niyo batakesha bavuga ngo hano mba hariya bari mu kazi avuga ati murwa ni uku kariyoshye none saa saba kandi buriya abantu banywa abantu saa zanditseho bita isajenike abantu banywa saa saba buriya nguwacinga ni bwo mu igihe kiba kigeze icyera ikiyera ni uko kiba gitangiye kuryoha ubundi icyera twasohokaga mu mashifite twari dufite abantu basohoka bisanzwe saa munani kugeza saa moya bisanzwe se wasenze ryari uwivuze ngo kera kandi kera n'umudeperi inzoga wageze igihe uzivaho wasenze ryari wanyoye ryari se wasohokaga uri hera waga ni kuri sitiri ikonje ugasohoka saa sita ugiye ku masitora urumva noneho hari n'abantu basohoka burya hagati ya saa kumi n'ebyiri na saa yine z'umugoroba z'umugoroba z'ijoro nirusohoka bagataha saa yine babaga batashye hari abasohoka hagati ariko ngo ntibaryoherwa uretse gatoya hari abasohoka hagati ya saa mbiri urumva basangamo babandi bari butaye saa yine bo bagataha saa tanu saa tanu saa sita batazirenza hakaba rero natwe ibihangange isaha y'i saa sita nabaga nuriye agapikipiki ukaba winjiye akabari reba nawe njyewe saa sita saa saba ubugeze aryamye remezo biteraho mu gitondo ku gasupu byabaga ari ibibazo bikomeye cyane reba turatureba natwe turi urubyiruko n'ibi biyoga muri kwihuse ntabwo bizashoboka ariko n'ikindi hari abantu bava mu kazi urumva nkawe uba uri mu kazi hano reba kuva hano ukagenda ukaryama saa saba ugasohoka mu gitondo ni akazi ukagera murugo urya woga uhita uza mu kazi nibwo uhondobera mu kazi ntikagere neza bitotse ibyinshi leta burya ni umubyeyi ariko ho harya leta ni iki leta ni twe ubwo usa nk'aho ari umubyeyi ijambo leta leta bivuga ngo ibintu ni ibya leta uribuka kera muri pirimeri ngo kubita icyo kibuno ni icya leta harundi hari umuntu ngo uwo musaza nk'uwabonaga ishyamba ubona ko mu cyaro menshi akubaka ari irya leta umusaza ngo akuramo imbangukiragutse ari irya leta ngarategeza ati kureta aragenda ari ihamaro ati ngiye gucamo igiti bakajya bavuga ati ati wa musaza yo kutemo ishyamba rya leta ati Leta nakuze numva ngo ni leta si ndamuntu ndikwiyenza ngo ndebe uwo leta naza duhangane gusa leta ntamenya arindi ati ubwo rero nanjye ngiye gukuramo ibiti ishoboye leta wenda nanamuboneraho nk'uko mubyukuri bavuze leta nitwebwe ariko cyangwa inkongi ngwese ngo leta ni ikiye ahantu bahita batekereza ko ari abayobozi kandi harimo na bamwe mu bayobozi bava mu kazi ku mpamvu zabo bwite ariko bagaragaye bari barigotomera ryinshi cyane ntawe inzoga ntawe zaremewe uba umukene umukire buri muntu ku rwego rwe ukabashije nawe arakanywa ukabashije arakanywa hari kuyinywera atakugutesha umurongo nk'uko muri gahunda ya leta harimo ngo tunywe resi ukanywa mu rugero n'ubwo mbonura abajene bahatabyitegura bwa ngo tunywe resi ngo resi bijyane n'umufuka wawe ngo resi niba mu mufuka ngo resi ni ibiki ngo resi ni ikugereranya udafite mu nyine abantu bagira ngo unywera resi bubahije amategeko atari ko iyo uyafite resi rwose ngo twigendanira muri biba bimeze gutekanye ntabwo ndaza muri aperi gato aperi ndahiza monyu ubu ngubu urupeti rwitwa bagayogo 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 adamu acenza abantu ngo ihuye ni mama y'imana urumva acenza abantu ihuye ivumbi riratumuka bya bintu burya ngo ntabwo byari ibyo kuri pere gusa biragaragara ko umupira wo kuba wuzahuze ese wacunga umuntu icumi ebyiri n'eshatu cyinze igitego cya kabiri mu kanya ubwo batsindagama gacu ariko ngo kiri ku rwego ruteye ubwoba bagayogo adama adama bagayogo abariyose baba babonye umucunguzi ubwo nawe wemerewe kutayigendera nyine abariyose ko baza ari abagenzi ukomeye kuhita agenda umuhungu wanyu bavuga ngo uzasohora ama episodi ku yandi ntuza ariko na bugingo na kimu rugingo washira afu terekama rishari ya sisitari yatangiye kuzitanga hazawutera rishari rishari amubwira ati genda wibereho tugenda utsinde utsinde riyo siporo utayari ni cyane umukino wa kabiri urawutsinze nyuma yuko uwa mbere bye byanze amagaju rwose bayabwira bati mwicare mugire gute mufate amasomo mwige rwose ubwo rero amagaju ari kuvuga ati eeeeh twey turazategura turacyategura mwaradusahuye tuzamuganirira siporo ntiyakingishaga ibihangange bibiri byamagaju bizwi nko mu bazajya babanzamo papuleyi ntabwo azicara ntabwo yakwicara ariko azaca no ku ruhande papuleyi nuriya muhungu wundi pasiye ndi kuri yo ndi kuri iyo pasiyo uriya bakuye mu magambo nyine urabona ko uyu munsi nabonaga ari kadime baporeferiye gushyira mu izamu uyu yakennye urumva rero reyonsiporo mu by'ukuri yaba ku ruhande rw'ikipe ya magambo yaba ku ruhande rw'ikipe ya reyonsiporo ntibona abantu guhitwa faustin na wasili wasili yari yigize asumane hari umudije witwa djrb ageze hakurya asigaye yakuye imyenda hejuru wasi vuga ati muzamuke gufana biba byiza ariko gufana ikipe biba byiza ariko bikaba byiza cyane iyo uyifana unayiriramo unayiriramo unafite icyo ukuramo reba kugira ukuntu urwaye ikipe noneho kongereho ko indaguhe mba iyo muntu ntabwo ubizi urabona ko ejo bundi navuze araryohewe navuze ni urabona ko araryohewe kuri kigali perere baratumuha ijambo navuze ni abavugizi bo mu rwanda barafite byinshi byo gukora

ntacyo biba bitwaye ku ikipe ya riyo iyi ni polisi ni nziza haranima ekipa agisinziriye ari nako ariko narebaga ejo bundi polisi nawe ntiyatsindaga yahembaga ikipe yamuhaze umusiriju bitatu zeru haranima ekipa inagenda yisobanukirwa gake gake gura hanabonaga ibirya byagorira bibiri zeru uyu munsi amakipe ubwo musanze na riyo siporo ndumva urateganyijwe umukino na wo cyane rwose rero siporo niwo ugiye kuzakurikizamo makumyabiri n'esheshatu ese kuwa gatanu kuwa gatanu dayani ku cyumweru i rubavu ku cyumweru i rubavu cyane rwose kuko match iri kuwa gatanu ndi kubona rwose witwa rugango ambwiye ati rwose ejo ndaba ndi hehe ntusanze rwose ariyo ku munsi wa mbere kipe yawe rero ngo uzahurana n'ikipe ya marie nefuse tariki ya cumi na karindwi i kanombe ku munsi wa mbere wa shampiyona waje siporo se eeeh apera imbesi za urunanda na rutsiro ubwo muri iyo siporo puresisiyon irakomeje turi kugenda tubivugaho gake gake ariko burekingi ni uzi hari ni uko shampiyona kera kabaye fikisi cyazi zagiye hanze kuri mace ya mbere mace eeeh ibi shampiyona izatangira cumi n'eshanu cumi n'eshanu hakinwa azaba ariko kane regoriye yawe

hanyuma hacaye ukwiye kuba ikomeye ubundi ariko kubera hasi kigali icumbagira na kiyovu ikaba icumbagira nta mikomerere nta mikomerere ku wa gatandatu ikipe y'abanywanyi ba bariyosiporo izakira marine i kigali hano kuri kigali urabona ko kigali playstation bagayogo ni kigali playstation aha ku cyumweru musanze hari musanze izakira muhazi saa cyenda hanyuma ku wa gatatu

ibi ni ibirarane iyi mike ibiri ni ibirarane ariko bizaza ni umunani makumyabiri n'umunani ntabwo bizakinwa ku wa gatatu nyine bizaza bizaba ari ku wa gatatu ariko ku itariki makumyabiri n'umunani z'ukwa munani azaba ari kera ah ya hese ngibise hejuru ngibi ni izindi zo z'amusomuro agasiti reba nyine ni agasiti ariko ho ni kuri cumi na zirindwi cumi n'esheshatu na cumi n'eshanu

heko baranatinze bagomba gukora ibintu bizima baratinze gusohora barakarandiriye bagomba gukora ibintu bisobanutse bamugana hanyuma rero deribi abantu nicyo bahita bibaza ku munsi wa gato igihe hitari mu mutwe cumi n'enye z'ukwa cyenda cumi n'enye z'ukwa cyenda umukino ubanza ugiye ukeneye siporo izawakira hazaba ari kuwa gatatu uwo munsi munsi wa gatatu wa shampiyona azana icumi n'enye nzeri bibiri na makumyabiri na kane nyine ubwo ku itariki hanyuma iyo kwishyura apeli niba yarenza azamu iyi mance ntabwo izaba iza bikirarana mu gihe cyose yaba arenze izamu hanyuma ubwo ngubwo yo kwishyura iza makumyabiri n'esheshatu z'ukwa kane bibiri na makumyabiri na gatanu shampiyona bishobora kuzagira abonye nyirayo cyangwa se zigikubana aha peri za bibiri n'eshanu cumi n'atanu noneho pe umepoteza amatumayini watakaje icyizere peri icyizere wagitakaje neza neza za nyica ku cyo utageraho se igikombe cyarabaye icyawo ava byorere iyo ngingo tuyireke ibintu bikomeye cyane ariko urumva ko deribije kari kuri maci ya gatatu abantu bagishyushye bagishyushye bagifite inyota nta mpine nta ki ikipe zitaracishwamo ijongo urabona ngo derivingotwaye haze ngo ngo twabonye urwego ngo twabonye ngo ikipe ngo imikindo ariko urabona ko kabisa kuza bakayishyira ku munsi wa gatatu amakipe mpacya ya mbere se abantu basaba bakisuganya mpacya ya mbere abantu bazavuga ati iya kabiri bazaba bamaze kumenya iya gatatu bahita bihurira gatatu n'ubundi bazavuga bati twagutsinda ariko iyo bigeze muri cumi na kanguye tavuga turamenye ta singiye kwasikirwa ikipe yagushyizemo intera ubu uyibona ikipe yagutsinda bararyoshye bazameze neza nicyo gihe cyiza turebe ricimundi ramputeyi mu mahoro na gerari hariya ni gerari ni rishari nindi uzafate undi akamukomeza rishari sefu na bagayugu sibyo hanyuma abandi ubwo ni ramputeyi ba

abanyagatari ni bafana nta muntu manchester niba yubakiye cyeretse ayimukire nta muntu w'imancestor udafana mani yutemani siti ujya kuzamuka ngo agire urundire gufana nasiyonali mu bwongereza bitandukanye no mu rwanda icyo nemera niba cyeretse umukunzi w'umupira w'amaguru aha none football irebwa n'abandi apennareye abakunzi w'umupira w'amaguru aribo bake kurenza abafana koko ni ukuri abakunzi w'umupira w'amaguru bajya kuri stade abashungerezi abatoto batazi abo ngabo baba bavuye mu nzira iriya ni mance byibura ntabwo bitanu ni abashungereza si nka bitanu iyo byaba birimo nta muntu uzi kuri mance runapera n'umushungereza yabafana iyihe keretse wenda nkanjye kandi nta nsishungera nkande nkanjye kandi nabwo ntabwo agushungera mba ngiye kureba umupira nsusembura ngo nkanjye ngo njye ariko kuri ya perinariyo ntabuzwe nandi gushungereza ku buryo kuri imejosi ngo hari uburenganzira ibiki fany equipe hagati ya rnpugnndgewe n'iyo equipe mfano izindi equipe kabisa ndi umukunzi w'umupira w'amaguruimamvu niinsi zatuc nk'izihese kirima none se nijoro imvura ntigwa abantu habapfundikiye noneho hatwikiriye kirima uvuga niyihe nyine bagakenera ku ntarwara uzu sitade amahoro bayiyubakiye ngo ntiribabantu bajye bakina ku zuba ese ko n'imikino akoze abakinnyi cyangwa bakina ryarubundi abakinnyi ubona ngo kura izuba niwo uzaba ukeneye ko uzaba wicaye reka abakinnyi bakine ku manywa umuntu w'inyagaterukundariyo aza ku manywa udafite ubushobozi bwo kuza kurara i kigali cyangwa utaba ufite famiye azabyihorera naubwiye ngo iciza cyaibyo bitekerezo ie bikugumamo ntuyoboye firwafa ubantu ngishwanaa akanama yishwa nama ntubamooeeamace sinabonyezo mu mahoro bazishyira saa kumi n'imweuh k saa ia bisanzwe

ngera ibyo byiza uri burararare cyangwa ajye mu kabari mu kabari se bararayo byari byanguhanze wowe watanye uvuga ngo mu kabari leta yarabyanze bageza saa saba iyo byanguhanze ari ukurara abantu bavuga ati genda nara mu kabari nka mu gitondo ariko se saa saba mukingiraho arajyayo none se kandi ari uwo mu cyaro nta macu bamaze ikiruhuko saa tatu sangaye z'ijoro kuko ubona utuye mu ntanzi za sitade cyangwa munsi y'urwo munsi ya sitade kugira abandi bose uri

uvuye umusanzu w'umupira uw'inyagatare ari umupira izo muntu ufitiye abanyarubavu n'abanyagatare ikipe ni izabo reyo siporo bazajya bayibona ntago ntago bari abantu bo mu ntara banagiye urukundo rwa ikipe kurenza abanyakigali abantu bo mu ntara ubu bizagenda bute kweri ba nyagatare ya ucyatse mutombo ye nka reyo cyangwa perimi cy'amahoro azajya abikenera sorwate igiti kinyoni bumva uko babaye na za visiyujenesi niyo ari visiyujenesi babuha bababwira ati reka reka muramenye

ni sitara domiciles inyagatare aratambuka ibikwembe bakabisasa rwose ariko nyine urwo rwego ni urwo ngorwa n'umutoza uje gutoza sanira heza arabanza akavuga ati aba siniya mwiki pe na banki ati vedasita tunage hariya kugira ngo ntaziterane afite imfurwansi nini yagumura abakinnyi iki ni iki abafana baramukunda arabanza akajya ku ruhande ariko bitari ibyo ngibyo umupira urwego arawutera mu cyaka bide urwego asigaye ariho ubunebwe niba no gusheshe akanguhe nabishyiramo aya veda ntagasheshe akanguhe cyane aragasheshe afite ingazi nka mirongo mirongo itatu n'ibiri ntacyageni ntiwite cyageni bibiri na cumi na karindwi yakeneye amavuriro y'abatari mu byaka makumyabiri n'imwe uyafite makumyabiri n'itandatu veda renganye twarakura noneho uyu mutoya kandi wowe veda nubwo buvuga ngo mwarakuranye wari umufana wa veda hakana

barashati iyo ntacmvmnze yenyewe aaa ushaka n'ubwo nyine gushaka bibiriya bibiriya ivuga iti gushaka umukobwa gushaka gushaka ni byiza ariko bibiri iravuga iti bibaye byiza kudashaka nibyo bikurushaho wakora ibyiza kurushaho madamu washaka yitwa umukobwa ngo gusheho kipa sanirayizi igomba kuba igeraniwe nabo bakinnyi babo bari kugenda bayicika bigira mu makipe atanu ese yashigujemo umukinnyi mahereza n'amakuru mfite riya mbaka gahungu kakana shema frank ni uko nawe agomba gufatira utemikirire akajya hanze kugerageza bagoroma heya ntagende bitembeze byarangwa se hariyo harangwa barabyo baravuga ati imyitozo yawe tujye ku mashusho atoya tongera ibiryo n'abavandu baraza aho ngaho ukabona naba kigenda tuba bugumye aho ngaho ariko amakuru nkesha abanyamakuru bahari hafi begeranye na ekipe yavuga ko we ashobora kuba afite tesite hanze hanyuma se abandi ni bandi ba pascali frank irin ni beza rero azapfuwe ikipe ushobora kuzamurikura nko ku dediline ku munsi wa nyuma akaba aribwo ajya nko mu yindi ekipe kuko aka kanya ubona ko sanil irashaka amafaranga no kumurekura yewe si igitangazo ko bajyanyije ku mukipinga cyageze muri fazarere bavuga ni boro bavuga tubazamuryamo amafaranga ikipe ya sanayizi birangiye imanutse ntabwo urwego ari hari urwo kumanukana ekipe kandi uko wanamwumva sanayizi yitegereje ko umuntu azazana irishyushye muri aya makipe amwifuza hano i kigali cyangwa indi ari yose no mu ntara burya wamutwara nibazana niba zakabakubita nka miliyoni buriya franklin ndumva yari yasinyagasezerano mu mwaka ibiri ariko mu mwaka umwe ubu urumva afite undi mwaka ikipe ni izina nka miliyoni zirindwi esheshatu hazagana agente ke ayo nguko ibya amakipe ari kugenda yiyubaka no mu ntara tuba tugomba gucamo gake gake ubwo na etenseri tuzayivugaho na musanze muri ikendi bizaba bifite imiriro cyane urumva hanyuma aratwigire muri nyamukandagirasi mu kibuga kikarasa imitutu ntaragira ati nta ntaragira ati mushimire kadafi ejo bundi warabivuze n'ejo urabivuze nabikubwira ngo aragira i kigali nta nkuru ngo epe yariyanze amafaranga ibihumbi ijana na mirongo inani by'idorari muri dawudani wagira niyibengu ugura ngo ibegayabaye barayanga niba ibegayazanye igikapu ati ni mwakire niba ari uwo ushinzwe rekiritoni ko atarakabya cyane atarakabya nta kinyamakuru birimo wagira niba babinyujijeho wariye se haze kugotomera bisigaye bituma umuntu abeshya biriya ni ubukabyo haba ubushize abajyanye na ntuze na peri muri mapinduzi muri mapinduzi ho victomom ikipe piya simba namwifuje pe tubisoma no mu bitangazamakuru tubisoma no mu bitangazamakuru ngira ngo bwa mbere nabibonye kuri mwana sipoti aperi umukinnyi wayo victomom umunyegeli ari gushakishwa ariko nta biganiro bihari biboneye cyangwa biziguye n'icyi piya simba reka makuru ahari ni uko yifuzwe n'ikipasi ibyo turabibona maze abandi nabo baba bashakira abakinyakarya kugira ngo ngo kipe zibongerere ngo n'uyu ngo n'uyu ngo n'uyu ngo n'uyu none dawuda nyuma y'imikino ibiri ngo ikipe iratanga miliyoni magana abiri ngo aperi yazanze izangishijwe n'iki bw'isoko ry'igura n'igurisha ritararangira byanze ikunze dawuda ntabwo bamuguze miliyoni magana abiri aperi papasi yayo nukwibaka ariko n'amafaranga irakeneye sibyo umukinnyi utarayakinira ibihumbi ijana na mirongo inani by'idolari akubwiye ko aapeli ikeye apeli ubwo ni ugufaranga ikeye ahakora sekankwibariza apeli ayo mafaranga yayaguze dawuda nta wundi yabonamo wisumbuye kuri dawuda dawuda nyine rero ukumva harimo n'ibikabyo byinshi ariko ubwo ni uko kuko nyine ni bukwitangazamakuru rero barakora imyitozo bose bose uko bagabanya bose ya bayamini ba ku kirenga kwinjirana ku kirenga biba ari ubuntu bahise neza ngo nda ndashonge f se niyo yishyuza ntasigaye hose kwishyuza imyitozo ndashonge n'inda ndashonge f se yeehe mevese niyo yishyuza bagiye mu myitozo no mu nama ngira ngo ni ukwinjira ni ukwishyura uri kuri mu batanzakajegeri keje ariko ese ujyayo hasi wanyetse ikarita ubundi hakoreshejwe nyirongo kwita umurereyo hari abana twiganaga hariya izaza babareyo banyerekaga ikarita imeze nka tap andi go ngo yareyo y'umunyamuryango weliheye yego we si bayi niba amatica akifite niba byaragenze bitewe niko zikora umurereyo koko ariko uza peyi ubwo ngubwo abantu bazajya babyumva kimwe na bimwe kuyivuga uri umurereyo be nawe ukagene n'urumurereyo utanga umusanzu murereyo bayita sisiteme bayita gikundiro mu kagari gikundiro twigurira ariyo ngo nitwigurire uwacu aya niyo siporo mu kagari ariko hari ibintu wambeshyeho keve ntabwo ari abo wanya sinabuye inturuza abivuga hejuru jean fide muhire keve ntabwo turemere ijana ku ijana ko ari iwacu nasa n'adushyira muri dahilema bishaka ngo bimubare bidufashe iki ukumva nyine se yavuga ngo hanyuma reka nkubaze mu bwenge bwawe ufiteje reka mpamvu iyo ariyo avuga ngo reka byararangiye hanyuma akanyenyeri akaza agakura eeee ahaa ubuki ese niba aravuga tubwo miliyoni mirongo ine n'abaciye zitaraboneka zizavuma amafaranga reka nkubwo mvuga ko muhirekev ataraboneka atiriza nkubwo nanjye nkwereke tumaze kumenya turi beshe amafaranga ubwo ntayo azabona mbese ubwo niba byamenyekanye ese wowe ubyivugihese ngo muhirekev urabonetse ariko mpamvu ari kubabeshya ni ukugira ngo abafana mutange amafaranga ntabwo aba ari kubabeshya ikipe reyo siporo reyo siporo bavuze ngo tugiye kubanira abafana umwaka wose badatanga amafaranga reyo siporo yari tujya mu cyaka biri koko reyo siporo zikurikira reyo siporo na sorugati komine iyihe mucye fayinashani sogodi icyayi aho rwose reyo siporo ishingiye ku niwa wa mubyeyi uvuga ngo ndabyara benshi ngo iz'amaboko umuntu umwe azayishima utayashyira mu rugo iwe ibyo nibyo usitakayite siyanze ariko nayo ni umureyo ijwi ni umukise wahisaba ni umureyo urabona numva nawe wambuga n'abantu bavuga ngo ni ukwishandika ubusitani ndabwo mwohereje umukire bwira ngo genzura rero siporo gishake ikibi oya ubusita buriya ni wowe vero simati rero rwego ni urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ruhagarariwe n'andi byose rero biba bigomba kumubazwa gati ibi ni buriya buriya hariya ndabyumva niwe wishyiriyeho zino shinya ni naho hazamo buriya iyo habaye nk'imyivumbagatanyirayo ibuke yigeze kuba muri adepere abantu bose bashaka kuyobora bashaka kuyiyobora ribuka byabaye kwa gitwazi ejo bundi ashwitawe nta byo ntabyo nziza byawe nta byo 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 nziza byawe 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 nziza

umubwi wakazi muri rayifurede urafata ubuzi bwungayizi kabasikore wavuga ngo mupandafarasi wawe iri hapasuka musambi adeperi ubu ni ryo dini rya nkigewe hanyuma rero muri aperi rero ejo harimo imyitozo iri openi abakinnyi bose bazaza base bazaba bahari abafana ba aperi murasabwa iki nyakunovici ntazo abahari nabungiriza babe bose babera bose hari iyo abera wowe mwadeperi uhita yumva abijuru mwita mvuga abijuru abijuru cyangwa se abamarayika marayini ndavuga babazungu bose bayitoza guhera ku mutoza mukuru kugera kuri fitinesi koci wasimbuye nyakwigendera ubwo bose bazaba bahabaye abakinnyi bashyashya mwirebere ikipe ya reka nyirusha mu myitozo ngira ngo ejo hari na purensi korofurensi imyitozo irangiye ahubwo tuzamenyeramo amakipe azahura muri purensi izo ni piyara mbere y'uko yerekeza muri Tanzania ishobora gukina nk'akamace nk'akamwe ikagotomera nk'agakipe hano mu rwanda ikagahisoma ikabibwiriramo mukeba itura ry'urimenti bakongera bakaduha ubwasisi bakongera bakaduha ubwasisi ngiki kure siporo ira forume apeyi ikaba ira forume hafuze ati ubushize rero twarafatiranywe twese kuba twarahuye ahuye ntabwo ahita twabipanze turemeranya ko iriya macapari na rewiti zitabipanze umuhuro mu mahoro tunoreka tubyipangire mwaraguze natwe twaraguze reka duhure ubwasi buri kuri cumi n'enye z'ukwa cyenda yewe byihoreze umukino nyamukino se nyamara zabanza zikaduterekamo twavuga ati zigiye reba uruhemure rwa pasi reba turebe foto rwaca

ubwo ikipe ya eipiyara muri rusange abafana bayo ejo niwo munsi mwiza wo kubabararika abatarayibona kuko abenshi ntabwo bayizi pe ntabwo bayizi pe ntabwo bayizi pe ntabwo bayizi abandi bagenda bayisangayo abandi mu nzira abenshi ni abataragiyeyo mwe mu igira icyo rongi ngo ikipe yacu kitaza gushuka abantu ariko kwinjira ni ubuntu se kuko aperi gikunda gukora imyitozo yafunze bafite ubwoba aya nta mafana wagenda guhaha ubuvuzi ko na aperi abafana bayo hashimiye kuki ntabwo baje abakinnyi bahenze ngo ibashimishe ariko yari ati nta mukinnyi dushaka kubavamo nkuko siporo uvuga ngo twigurire iwacu abafana ba epiyara bagiye kwipanga akazi ngo no siporo itazajya icyituje umuyobozi atemuzajya mu ifanuko tubibahaye hato mutazanibege ko mufiteho ubuzayi ikipe ya epiyara irashimisha urabona ikipe yikize nukwi meza ikipe yo kwigira mufana yishimire ariko ni natsindwa uvuga ati ''haguzi uko ariko nkaresiporo'' yemerewe gutsindwa mugatumwa ijambo idera tumukiri wacu twaguha imudusubizi duha amafaranga yacu cyangwa cyangwa ni bo batamaka bakabimucyurira ape wacyuririkize ''yesu kera kaba yakibonye igiteko'' siko yabuze kuri mace yo kumusesengura ubu twamenya ari icya bwoko kino ni umwana muto wenda reka tumuhereze igihe ikibazo ubu tugiye kumwita amatish tumwite durogopatumwite korupamotumwe bano bakinnyi namaze kubona ko ariyo twebwe ibitangazima kuri utu biyiciro uziko habyarimana yunosura mwiza wabaye ivura ndetse n'abaye ivura n'iyo shutigadi n'iyo shutigadi ariko yarawuteye n'iyo kubwiza ukuri amazina ye kubwite nkumva ngo niyo shutigadi byarangoranwe ivura ryari yabaye ivura nawe uteraga baranasagaraga

abakinnyi bari kugenda yatangiye imyitozo ya makumyabiri na batandatu batandatu bashyemo imyaka makumyabiri bari basanzwe adamuzi yagiye mu ikipe ya bugesera ari w’ikipe ya Mukuru amahirwe menshi turandira tumwisubize kugira ngo Vincent adamuzi uramuze w'igihanyaswa amahirwe menshi arongera abajya mu ikipe ya mukura mukura afahame hano niwe fini w'ikipe ya mukura cyangwa afite amasezerano ibihari ni uko ntaho azajya ibiganiro ni esigi wa wa marinari burasirimu ba hasi nka buriya amakipe mu rwanda ibyo bintu byemeragute njyaruguru nzaza hano mvuga n ibyo bintu ntabwo tubishaka buriya iyo mbivuga nambaye ishati y'ubururu ya mani siti cyangwa ikipe mu rwanda umuntu wakwemereye akagezi kamukura byarangiye be umuntu wakwemereye nabuzengewe ukuntu twahura ngo nkashyikire nkabuze ukuntu ubwo akaciri nk'akaciri ariko akagezi ko karahari nta nubwo ahubwo umbwire wowe ukunda kuba uri hariya rw n'abacuti bawe uzanshakire ayo kagura kose nshaka gutangira isezo nkafite kamukura kamukura kameze neza aba bose se bamukura ababosi bamukura se nubona agasabye ni umwe mu babose ariko nubona ubungu ari igisambu si gusa eee mu myitozo bakareba imyitozo aratangiye kikubiyemo ukuri imaze iminsi ine mu myitozo imeze neza imikino y'igishuti nayo iri kugenda yitegura aho nagihagije kwandikira umwe mu bantu bamukuramo imbere yambwira ati tutambwe izina twavuze ati amagaju nyuma yuko akeneye ariyo siporo natwe twariyandikiye dushobora gukina nayo amakipe nka za eyateli zamusanze twapanze ko dushobora gukina amazi yaranditse bayiriye sinzi ariko iziramutse zitanaje urumva nawe ntabwo wabyizeye ntacyatubuza kwitegura tukazatangira umwaka tumeze neza ubushize twabashije umwanya wa kane ariko noneho turashaka kuzamuha atarindwi igikombe cya shopingi akayo nguko rero uko gahunda zose zari zifashe ubwo fuso ejo heza zimba kubitaha mukuru ni uruhindani abo bakinnyi bose abataka abadefanseri ikipe yose ihari muri rusange aba rero nababonye muri komenti bishimiye cya buriyani cyane buriyani ataka akantu watubwiye ka buriyani rwose twakishimiye gateka se gateka rwose hariya ngo ni umufu ubu babivuzeho buriyani ngo kugira ngo agire ngo bamugombe iki ujya buriyani kugira ngo atange umusanzu buriyani yabwire iyo siporo ko nange yarabimbwiye ntabwo azigera afata amafaranga ye ngo yatange mu ikipe ahakurikize n'ubu ukuntu bimeze nyine ariko amafaranga riyo siporo yishyura abantu urabona nka bushari yarishyuye yego sikoro yabarateretsemo amafaranga yego buriyane waravuga ati nimba ni urugero ari ibihumbi ijana mugomba kunyishyura ni urugero cyangwa ari miliyoni magana atanu andi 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 mu mutware nka riyo siporo hari umusanzu urenze ubu eeeh ni uku yashyizemo disikawunti kugira ngo amafaranga ajye ahandi bayagumane kuko n'ubundi uramuva bayamuhaye yose niba ari miliyoni yakoze ku kiraka yakuramo amajana atanu akayabaha twavuga ati none mpampe magana atanu andi muhafatanya magana atanu andi muhari gatega ko numba ari umufana wo agatuza se ahubwo atari igikorwa cyiza nturese waba undi aryamye umuntu wabariye mwavuze ngo rero siporo ngo jayize abayambike makisi y'iyo hajye niwe vinkeye rikeye n'indi we kwisiga radari ntuzase pundeti pundeti se pundeti ni umuriki n'umurebi n'umuhateke ntabwo yaba ari umuriki pundeti bita mbarubukeyesha bisi meke aho kuri ari ntuza ari kajoro mbaga avuga neza atamu ndetse bita samu avuga ati ntabwo ari umunyamakuru we nabayishimiye nyine bavuga ati numva rero siporo bayigarukiye bavuga ati arayisebe mu rwanda harimo abatari abanyamakuru aya ngo icyo cyonyine kimugira kuba utari umunyamakuru nka byawe n'ibya bya burusiyo mpade ya bwe sikahita ni ngombwa ngo ntukaba abanyamakuru ngo umuntu nawe uri umunyamakuru ngo nimba umvaga ngo ntunze abanyamakuru nawe uriwe uri ipangakazi ngo natwe ukare abantu biga urudodo aramugatuma wowe wicaza si umuto ntabwo ndimo ariko wowe numvise ntabwo ata urahe nawe numvise ntose sikahita naguje aho asigaje kwicaza ariko nayo intazanyicaza nakwicaza aho ukigada turamusuhuza cyane timoteye niko yitwa eyitwa timoteye bamubaza ijisho yihangana umuhungu w'imana naho ubundi se naho ubundi se ngo wamfura we wampfura amwe mugira ngo singiye bo melody reka tubashimire cyane ubwo ngubwo runo rwagasaba sipoti ni ejo dosi ni bopu tuwenti fo imana ibahereze umugisha ni akagari kwa cawucamu shopu noneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri rwanda reveni hari akarenge kanditsemo sikovya fashoni shopu muri ya nyubako ya mike muri mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura urabibona harimo nimero za telefone wahamagara ako karengi kanditse muri skovya fashoni ugakurikiye karakujyayo mu iduka ngo pe kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu ukaberwa gana skovya fashoni hawuze muri skovya fashoni hawuze urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya orijinari tunabafitiye amapantaro ya orijinari kandi akomeye muri skovya fashoni hawuze tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye skovya fashoni dukora mu nyubako ya mike winjirira ahakorera rwanda reveni ugakurikira akarenge kanditseho skovya fashoni shopu kakugeza neza aho dukorera kuri ubu kandi tubafite umwihariko w'uko dufite aturiye ibidodera muri dodo zose mwifuza ku bindi bisobanuro wahamagara kuri zeru karindwi mirongo icyenda na kane magana abiri mirongo inani magana ane mirongo ine na gatatu cyangwa se zeru karindwi umunani mirongo ine na gatanu makumyabiri n'umunani zeru mirongo inani na kane skovya fashoni shopu sitari wivu alizi bani umaufite ibibazo bitandukanye by'ubuzima reka mbarangira ikigo ineza habo medicine bifashishije ibimera baguha ubujyanama ku mirire myiza bafasha kandi abafite uburwayi bw'impyiko umwijima igifu umutwe udakira inama ku myororokere n'indwara zifata imyanya y'ibanga ndetse n'ababuze urubyaro bafashwa kumenya impamvu n'icyabafasha ku bijyanye no gutembera kw'amaraso kubabara mu ngingo abadahina kutirambura rubaga impande nabo barakuvura Ku bafite ibibazo bijyanye n'amasukari abantu babura ibitotsi n'abahora bananiwe uzafashwa ku burwayi bwawe ikigo ineza habomedicine bakorera kigali musanze rubavu na rusizi ariko kandi aho waba uri hose wahamagara kuri izo telefone ubona kuri eka yawe ujya wibaza aho ushobora gukorera ubucuruzi bwawe hakunguka kandi bitagutwaye menshi mu kubona aho ukorera ufite sanode kwa feri iduka ricuruza imyenda za alimantasiyo ndetse n'ibindi gana muhima imvesitimenti kampani meridingi rwagati mu mujyi wa kigali muri iri soko rishya tuha ibyumba bikodeshwa akarusho kacu ibi byumba bikodeshwa ku mafaranga make tuhasanga ahandi tandukana no gukorera mu duhegeni utugane hano muri miriki ukeneye ibindi bisobanuro hamagara haaeboakiscn yasirimukana flo hashi wisomera flo inzoga ya mbere organik muri afurika ubu bikaba yesesekaye mu <muchos> rwanda flo iboneka mu moko atatu red flow organic fl 58 organic na yeloflow organic izi nzoga zose zikundirwa imerere zikoranye kuko nasukari cyangwa produit shimik yose izongerwamo yemwe n'ibinyampekha zikorwamo bihingwa mu mirimo izira amafumbire ruganda cyangwa imiti y'ica udukoko iyi nzoga y'inyabigwa ikundirwa uburyo we bihebuje yengerwa mu bubirigi ikengezwa ku isoko ry'u rwanda na jespo to limited iherereye sonatibe mu muturirwa wa, wa silvar backmal mu igorofa rya mbere soma kandi ucurure flo wumva itandukaniro